muraho neza. Umukristo agize ati nyamara ibyaha biraryoha, ati nyamara ibyari indamu yanjye byampindukiye igihombo. Aha rero twe twagize tuti uyu mugabo abeshyeye Pawulo. Yavugaga ashaka kuganisha nk'aho aribyo Pawulo yavuze, ariko ntabwo tubizana ku giti cye gusa, ahubwo abakristo muri rusange yagiye kukubwira avuga ati dore ibintu navuyeho, ati bino byaha akakora ilisite yabyo, ati ibintu ni ibyaha njyewe nabivuyeho, ati byari inyungu yanjye byabaye igihombo. Ariko Pawulo ntagaruka nk'uko yabivuze. Si mu Bafilipi urwandiko yandikiye abo mu itorero ryo mu Bufilipi, yaragize ati ibyari inyungu yanjye byambereye igihombo, ndetse mbibona nk'aho ari amase. Mbibona nk'aho ari amase. No gukoresha amase ni ukugira ngo bakoreshe ijambo risa nk'aho ryoroshyemo. Ariko Pawulo ibyo bintu aba avuga ntabwo ari ibyaha, ntabwo ari ibikorwa bibi muri rusange, ahubwo ni bwa bunyangamugayo. We yaravugaga ati njye nari inyangamugayo mu gukurikiza amategeko, nari inyangamugayo mu bijyanye n'ishyaka riva mu myitwarire, narikora neza bandebereho. Ariko ibyo bintu byose agashyira mu gatebo kamwe, byose akabita ngo noneho ngakakira gukiranuka kuva kuri Kristo. Muri make Pawulo we ntabwo yigishaga yuko ubukristo ari uguhindura ingeso zari mbi noneho zikaza kuba nziza. Pawulo yigishaga yuko ubukristo ni uguhindura identity. Ntabwo turimo kubivuga kugira ngo muba abakristo batwumva, ahubwo kugira tumenye tuti bano bakristo bariho bahuza neza nuko ibintu byatangiye. Kuko usanga itorero rimwe ngo abakristo babo cyangwa abayoboke babo ngo ntabwo batoboza amatwi, cyangwa bamwe ntibambara amapantaro, abandi bagenda gutya, abandi bitwara gutya. Babatiza abana ntabwo babatiza abantu bakuru. Ariko mu gihe cy'itorero rigitangira n'abantu bagendaga kubatirizwa abantu babo bari barapfuye mbere. Urumva ibyo bintu kugenda byevuriwe. Muri make rero icyo dushatse kuvuga nuko Pawulo we ibyo yitaga ibyamuhindukiye igihombo ntabwo ari amakosa, ntabwo ari ibyaha, ahubwo ni ubunyangamugayo. Kuri we Kristo ngo uramumenya, noneho ubutungane bwe ngo bukaba bukugiyeho ukabwitirirwa. Twaba tubitinzemo dushatse kuzana indi mirongo, ariko nk'uko wanditse mu Bakorinto, urwandiko rwa kabiri rwandikiwe Abakorinto igice cya gatanu guhera nko ku murongo wa 14, bavuga ngo guhera none nta muntu tuzongera gutekereza tugendeye ku masekuruza n'ubwo twatekerezaga gutyo Kristo, ariko ubu ntabwo tukimutekereza gutyo. Ngo umuntu wese ngiye murimo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ngo byose biba bishize, byose biba bihindutse bishya. Ariko ibyo ntibiva ku bantu, ahubwo bituruka ku Mana yiyunze natwe. Ngo umuntu we akavuga ngo Imana ngo muri Kristo niyo yiyungiye n'abari mu isi, ngo ntiyabikibabaraho ibyaha bya. Urumva ngo umuntu ngo nta cyaha afite ngo bitewe nuko ari muri Kristo. Kuba uri muri Kristo gusa ngo wamwizeye nta cyaha uba ufite ya. Ariko ibi byose ni ibintu byagiye byubakwa bishingiye yuko icyaha gishoboka, ariko twe twigisha yuko icyaha kidashoboka. Cyashoboka gute se? Abantu batigenga. Waba utigenga ugakosa se? Waba utihitamo ugakosa se? Tubona yuko muri filozofi ya Spinoza twagiye dusobanura ubwigenge bushoboka ni ukumenya ikigusunika, nta kindi kirenze aho ngaho. Ni ukumenya ikigusunika.
ufashe mu gihugu kirimwe cy'abayisilamu wenda cy'abarabu gusa, ntabwo wavuka ngo ubone umuntu aravutsemo abaye umuhamya wa Yehova mu barabu, muri famiye y'abarabu gusa. Ntabwo yakifata ngo abe umuyehova, agomba kuza ari muri Isilamu kugira ave umuhamya wa Yehova. Nuko hazamo kondisiyonoma yuko hari umuturanyi we cyangwa undi muntu wa kure uza akamupompamo ibyo bintu by'abahamya ba Yehova cyangwa by'abakristo. Mu yandi magambo, ntabwo duhitamo abo tubabo, tuba dusa nkaho tubahisemo. Iyo ukuze ukumva ngo hari itorero ugiye kubatizwa, usa nkaho ari we wafashe uwo mwanzuro, ariko ni kondisiyonoma. Ni kondisiyonoma, niyo mpamvu mu myaka 300 ishize mu Rwanda nta bakristo bahabaga, ariko ubu ngubu aho ugeze hose ni za Yesu akuzwe, ni Yesu ashimwe. Ibyo bintu baba basuhuza ukagira ngo ni indamukanyo bahisemo, ntabwo ibyo bintu bahisemo, ni ibintu badukondisiyoniye, baradukondisiyoni. Good. Abatwumvise vuba rero batari basanzwe batuzi, ni Professor Noah. Twigisha basketball, tukigisha filozofiya, cyane cyane filozofiya ya Spinoza, ndetse n'inyandiko za Dr. Joe Dispenza. Dr. Joe Dispenza n'undi washoboye gukira amagufwa 6 yari yaravunitse y'umugongo, yakoze accident, ariko bakamubwira yuko agomba kugira gute gukorerwa operation, yakorerwa operation agahita ashobora no kuba yaba pararize. We rero yaravuze ati reka nkoresha ubundi buryo, akoresha uburyo bw'intekerezo, kandi akoresheje intekerezo yivura ya magufwa yari yarangiritse. Nyuma n'abandi bantu bagiye bamugana, yakomeje abagira inama, akoresha za meditation ku buryo bigaragara yuko umuntu ashobora gukira indwara, ashobora guhindura identity n'ibindi bintu byose biba bimutsikamiye bitewe no guhindura intekerezo, bitewe no guhindura intekerezo. Uwo mudokiteri rero akoresha icyo bita neuro science na physique quantique, akagaragaza yuko intekerezo zacu zirema reality tubamo. Intekerezo zacu zirema reality tubamo. Iyo uvuze physique quantique, ni physique yo mu tuntu duto cyane. Urabona mbere ye hari nka physique moderne yari isanzwe, cyangwa physique ya Newton. Physique ya Newton igaragaza ko ikintu kimwe kiba gitandukanye n'ikindi mu buryo bugaragara, ariko physique quantique c'est la physique de l'infiniment petit. Tureba kuri atome, uko ibigize atome byitwara, tubona yuko atome bigizwe na noyau nayo izengurutswe na electron, ariko aho urebye niho ubona electron. Mbere ya observation, ni ukuvuga observation, l'observateur, l'esprit qui observe la matière. Comportement ye influencinga comportement ya electron. Position ya electron iba fixe, iba determine ugendeye kuri esprit irimo ko-observe. Niyo hava rero komeza kubona yuko observation y'influencinga cyangwa igira ingaruka kuri reality. Ibyo rero bituma iyo ukoze meditation ukamenya aho wohereza attention yawe, ntuyohereze kuri passe ku bikomere byawe kuko wiyumvaga, ahubwo ukayohereza kuri possibilité, bituma ushobora guhindura reality. Ubwo twari tuzanyemo ibindi bintu byinshi, ariko byari kugira ngo tubibwire. Ikiganiro cyari kugaragaza ahanini ko abakristo akenshi uko tubibona nta n'uba buhuriye n'ibyanditswe muri Bibiliya. Deja nubwo ibyanditswe muri Bibiliya bitanditswe bivuye ahantu mu kanwa kw'Imana, cyangwa hari Imana ibitegetse, kuko twaranje kubasobanurira neza Imana icyo ari cyo, ko Imana ari kamere, kandi ko hanze yayo nta yindi realite ihari. Abakristo rero abenshi ibyo baba barimo
n'ibihimbano kuko babona bahanura ibintu bigasohora